Igira hino nkwereke. Dore akantu k'ubwenge ukwiye kumenya kuri telefone yawe. Ese wari uzi ko ushobora gufata keyboard ya telefone yawe ukaba wayimura, ukabasha kuyishyira ahantu hose ushaka? Nk'uko uri kubona turi kuyimura nk'uku nguku, ibintu byoroshye cyane. Nk'urugero, ukuntu ujya kubona kuri telefone y'umuntu ukabona keyboard ye, ugasanga yishyize nk'aha hejuru nk'uku nguku, cyangwa ugasanga yishyize nk'hano munsi nk'uku nguku, kandi yakandika bigakura nk'uku nguku uri kubona turi kwandika nk'uku nguku, ukibaza uburyo yabikozemo. Niyo mpamvu muri iyi video nawe ngiye kukwereka uburyo nakurabura, nkakwereka uburyo wabikora kuri telefone yawe, ukabasha kuyigira nk'uku nguku, cyangwa rimwe na rimwe ukaba wabasha no kuyongera nk'uku, ukayigira n'icyaha, ukaba wayigabanya bitewe n'uburyo ubishakamo, kandi bikaba ari ibintu byiza cyane. Tudasize mu byinshi, reka nkwereke uburyo wajya ubikoramo. Rero kugira ngo ubikore nta kintu uzakora. Urabona ko mbanje kubihagarika nk'uku nguku. Kugira ngo ubikore nta kintu uzakora, uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche. Hano hantu uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche nanone. Aka ngaka uri kukabona, uzagakoraho nk'uku nguku. Ukimara gukora nk'uku nguku, urabona ko uzaba ubishoje nk'uku nguku. Urabona ko keyboard yawe ushobora kuyizamura nk'uku nguku, ukayizana hano hejuru, cyangwa ukaba wayimura, cyangwa ukaba wayigabanya. Noneho muri cya gihe nyine ushaka kuyigabanya, ukora kuri tuno tuntu tungu turi kubona ashyizeho uduflèche hano. Ushobora kuba wayigabanya cyangwa ukayongera bitewe n'uburyo ubishakamo, mu bintu byoroshye cyane. Gusa ushobora kuba ugira ngo bikunda kuri WhatsApp gusa, reka nkwereke n'uburyo ushobora kubikora nko ku zindi mbuga zigiye zitandukanye. Wenda nk'urugero, urabona dufunguye application yacu ya Google Chrome nguku nguku, tukaza muri search hano hejuru, urabona nyine ko keyboard yacu yajemo nguku nguku. Nyine urabona ko dushobora kuba twayizamura nguku nguku bigakunda. Ikindi kandi, urabona ko dushobora kwandika ikintu runaka, kandi urabona ko hano hejuru biri kuzamo nguku nguku. Urabona nyine ko ari ibintu byoroshye cyane, kandi urabona ko kano kantu ari ak'ubwenge. Ese kano kantu wari ukazi kuri telefone? Niba wari ukazi, bimbwira muri comment. Ikindi kandi, niba utari ukazi, ubisigaho muri comment. Gusa aho ugeze kuri uyu munota, niba utakuyemo video, ukwiye ibyiza. Reka nkwereke uburyo wabihagarika muri cya gihe ushaka kubihagarika, kugira ngo bitazakubangamira mu gihe ushaka kubihagarika. Rero ubihagarika gute? Kugira ngo ubihagarike nta kintu uzakora n'ubundi, uzagaruka kuri keyboard yawe, uhita ukora kuri tuno tuntu ushyizeho uduflèche. Hano hantu uri kuhabona, uhita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche nanone. Aka ngaka uri kukabona nguku nguku, uzaba ubihagaritse. Kano kantu ndakeka ari ak'ubwenge. Niba kagufashije, bimbwira muri comment. Ikindi kandi, bagirwa no gusangiza inshuti zawe kugira ngo zibashe kumenya kano kantu. Ikindi kandi, bagirwa no kufollowinga. Ndakwemera cyane.